Hanyuma ngaho mbwira iyo nkuru nziza rero. Nyine. Nari kuri banki kuzana ya mafaranga miliyoni 5. Kuko miliyoni 5 nazibonye, urumva, mpita numva natuje, kuko urabizi nawe, grand frère, kuva nkivuka nyine ibintu nakubwiraga nshaka kuzagura, urabizi. Noneho amafaranga miliyoni 5 kuri banki ngize abana barayampa. Petit frère. We, ni murumuna w'umugabo wanjye we. Mana yanjye we, ni Mucyo we, Mucyo, Mucyo! Ayi we, yo, zombie we, zombie, zombie we, ntabara! Sumva se ko uvuze iki? Reka buriya inama umpaye ndayumva. Rero ukuntu Ariko inzira gira vuba hagati aho ngaho, ndumva nifitiye. Ah, let's tubanze tuganire. Inzira biri bucemo, ibintu ni bibiri: kumusarisha agatora amashashi, No. kumwica rero. Ah, kumwica? Wow, si kumwica. Tekereza neza. Icya mbere, nta muntu uzagukurikirana ngo imitungo, kandi ikindi, abana kubagenera se bakagenda, si bari kwiga se? Kandi kuri iki gihe bivuga ko umunani w'umubyeyi ari ukumurihira Ariko uriya mugore, ishuri. usibye ko wenda ari na bya bindi byo kuba yarabyara ingimba, mbora nta kintu amara. Mba narigendeye, mba narigendeye. Ubwo ko numva ufite umuruhuko? Ibyo nkora abishyira imbeshu ziwe, ziriya za kabwera ziwe. Bw'amahabara wavuga. Ziriya za kabwera nizo ashyira ibintu byose mba nakoze muri uru rugo. Ariko uratazo, reka nkubwire, ibyo ntibiguce intege, sibyo? Wowe uzajya uza unkorere. Oya, nta. Uzajya uza unkorere. None se? Umugore utiyitaho, umugore utazi gukaraba, njye nigera mu rugo ukagira ngo ni muri kizi, ni mu kimoteri. Ngaho ibaze nimba uva kaho Kigali ugahita ujya mu kimoteri, ibaza ako kantu ugatekereza. Abandi bavuga kuva mu bwiza ujya mu bundi, njye mva mu bwiza njya mu Wowe bundi. Aho kandi ubundi wakagombye kuguma mu bwiza, yes. Jessica, aho ngaho urankomye. Wakagombye Sawa, kuguma nta mu kibazo. bwiza. Ngaho noneho mbwira rero, tubinyuze muri iyi procédure kugira ngo nyine bikunde. Nyine njyewe Ufite ukuntu wabigenza? Yego. Gute nyine? Wowe wampangira nkaza kubasura. N'ubundi n'umubyeyi arapfa n'indege irashya, nawe nashaka. Mbese ubu isi Ariko ntabwo nitubana ushaka. nizere ko uzanyitaho neza. Nzakuba. Egera hino hano. Oya, uretse nyine tubanze tuganire. Ugeze kuba inkore. Nyine ngiye kuba ngiye kubikora tutaraganira se ngo dufate umwanzuro w'ukuntu haduye. Gusa ikibazo ni icyo, tuzamwikiza. Azapfa nyine. Ryari? Ese ninjye ugena igihe azapfira? Ahubwo wowe bigenewe, kuko niwe uzi uko uzabigenza. N'ejo twabikora. Sure? Yego. Ubundi icya mbere ni uko Ufite amahe? Icya mbere ni uko Amafaranga. Iyo ufite amafaranga, ibintu byose, niyo divorce yakunaniye, njyewe umunsi umwe naba nayishoje. Icya mbere ni ukuba ufite amafaranga. Tariki turiho uyu munsi nibwo ndazibona. Turi tariki Kamubwire. zingahe? Kamubwire, niba uri tayari byakunda, reka bino bintu nanjye mbese. Ba sérieux, ubundi twica umuntu, ubundi dushake tuzajye hanze y'igihugu. Kuko hakurya hari umwana wanjye uzapfuye, ntashaka azapfuye wowe se nturi umugore? Ibyo yankoreraga nawe uzabinkorera. Nimba ari ukubyara abana, nanjye ndibyara, ndayifite. Nimba ni ubundi se ajya koza ibirenge, ajya kumaza se? Sinanabizi ibyo rwose, sinkubwira ngo ntacyo amaze, usibye kumubona mu magutiye no mu makanzu yirukanka mu mirima. Kumasa ndabizi, urabizi neza kuko koza ibirenge ni akantu toto, kuguheka no mu Ushaka mugongo. Nayiruka umugongo uryama umunsi, uri bunkorere ka massage umunsi urankorera ka massage, sibyo se? Genda banza umbwire. Ibi Niba ni byo. umwica. Ndamwica se? Ngenda ahubwo wowe ni umuti, ni ihembe, ni igiki nyine? Njye nkoresha ihembe z'ibyo bintu birajyaho. Eka, ibyo byari ibya kera. Uramutumaho usaba? Biki nkoresha abantu bo kumwica bazamvuge, nanjye bajye bahora bambwira ohereza amafaranga, ohereza amafaranga. Njyewe nzamushyirira akantu mu cyo kunywa, azataka umutwe rimwe. Umva, nzaza nguhemba, nzajya wenda nca n'agatoki nariye amadegede. Si ubundi si wari waransabye amadegede? Oya, njye amadegede. Nzaza ngo hano kuri ariya madegede, ningira n'amahirwe nkabona n'udushyimbo mushureho. Ushureho. Ubundi nguhe. Wowe ujye uza umfashe ndebe ko nakirwanira ku twana. Ndahari. Utwana Ndahari. twanjye Ndahari. tugakura. Ndahari, ahubwo twihute njya kuri urebe icyo gihumbi ataba yakijyanye we. Sha. Uzabinyuza muri iyo nzira nyine kugira ngo ako kantu kamuhereze. Wowe mva ukuntu ugiye kubigenza, shaka akantu utegura iwawe mu rugo, nikoze rimwe gusa. Akubonye rero ni intambara. Aranzi se? Ntabwo akuzi, ariko se azibaza uwo muntu uje aho ngaho. Hariya iwanjye nta bakobwa bahagenda bameze nkawe. Mva ukuntu Abantu b'abazungu b'abasirimu nkawe ntabwo bajya bahagera. Kwigira umunyacyaro se bisaba iki? No. Njyewe nzaza nk'umunyacyaro, izi ibibona nsize ku nzara nzabikuraho nze. Nabyemeye, reka tureke gutinda amagambo, tubanze ugende nyine, sibyo se? Icyo ushaka aha tugende. Sawa. Aha. Nicyo nkwemerera. Iyi bombo yanjye kandi ijyane wa mukobwa. Nzi umwiteho, nanjye mbanze ndebe Iyi ukuntu ngofero yawe se? Vuba dukwakwanyereka, hari uyikuraho se? Zo rero. Mana imfashe kibe gihari ni ukuri. Zo, umuruho wanjye ntuwubona? Ndawubona. Hari undi mugore wabonye kuri uno musozi woroshye nkanjye? Hari undi mugore uri. Urakoze cyane kabisa. Tuzi iki se? Ega ni we mugore. Aha. We mugore, ubundi ni we nari narabuze mu buzima Nuse bwanjye chéri kabisa. Gusa nyine mubwire, wowe gira rwose pe, tuvane ibintu mu nzira. Oya, ni Igihe biriya. tumaze dukundana. Ni na biriya. Ubu nta nubwo ufite amatsiko ko nazajya kuguherekana mu rugo? Urasiga. Ni byiza kuko uriya mugore, urumva, nta n'ikintu ubona usibye kumureba. Umugore wirirwa mu ngutiya ze, mu biki, mu bana be, mu mbyaro, njye ntabwo ibyo mba byitayeho. Buriya umwanya mwinshi mba nkuba wowe uri akabombo. Nimba ubuma rero, bivane mu magambo ubishyire mu bikorwa, amagambo ndayaranga. Bo, ni ukuvuga ngo sibyo, njye nabyemeye iyo gahunda yindi bibuze kugira gute kuyiganiraho, kuko amasaha yo ndabona aragiye. Amasaha. Nanjye nagenda, ariko ntaragenda kamubwira akantu. Ibyo bintu birasaba kuzabikora witonze. Biriya byo. Ibyo bitazanteza ikibazo bakabimenya. Bari kuguhamagara. Wari ugize ngo niwe se? Aha. Ubona ari petit frère. Y'abagore n'abagabo. Iyi ngiyi. Ah, sha zo. Yewe we Ndakurahiye, uriya mugabo wanjye ntabwo we noneho se ko yarushye akaruha, nta n'icyo kurya yigiriraga, naho wowe wenda uraruhaga binahari. Buriya uzi ukuntu kinkubita? Harimo abantu baruha ariko Zo, buriya, bakaruha. baba we. Harimo abantu baruha Mbega nta n'icyo umuntu kurya nabise. bagiraga. Yibaba we. Ubu Mbega se njye imvune. sinaho nduhaga. Uzi imvune, uzi imvune uriya mugabo antera? Igendere, Zo, igendere. buriya Witurize. wamenya ko arara nkubita bugacya? Buriya wabimenya? Oui, allo, petit frère, biteze? Meze neza. Uri mu rugo? Oya, hari ahantu nari nagiye gatoya mu mujyi. Karate ko nagusubiza cyane, tunakaza nyine nkufitiye inkuru nziza tunashaka kukubwira. Inkuru nziza? None uba wamuye ikintu. Hanyuma ngaho mbwira iyo nkuru nziza rero. Nyine nari mvuye kuri banki kuzana ya mafaranga miliyoni 5. Nari nyabonye nyine none. Ngira ngo uze nka garafe nyine nigire umushinga nyine, ndebe ko nagera kuri intego yanjye nakubwiye. Ya mafaranga miliyoni 5 bayaguhaye se? Numva gahunda yanjye neza neza, ndakeka moto yanjye igiye kugeraho kabisa. Ahubwo ngo umfashe umbwire, ugire inama. Wow, umva petit frère. We. Ewana, reka nyaruka ahantu narindi, ni iminota mikeya ndahita nkugeraho dupange kabisa uwo mushinga. Mumva amafaranga yabonetse se, urumva ibindi byabo. Ngaho. Bugacya akagenda mu muhanda, abantu bakagira ngo ni umuntu. Buriya mba naraye ku nkoni, nkareba ukuntu mva mu rugo nkisigira abana, bikancanga. Bugacya mu gitondo nkatora isuka nkajya guhinga. Ngaho n'inkoni se zibagamo? Ah, pa, utazamubona kuriya. Umugome arankubita. Ariko buretse- Njye kureba icyo gihumbi cyanjye. Zo, buretse nzamwereka na RIB izabiza kandi uzabibona. RIB nayo izabizamo kandi uzabibona. Rwose amafaranga ndafite nayo ndumva agiye kubageraho. Sawa sawa, ngaho ugenda wowe, ugere mu rugo hafi aho yo mu rugo, ndaje mpagusange, cyangwa genda ujye mu rugo hariyo umwana, nta kibazo. Ntacyo, ndagera mu rugo. Sawa sawa, petit frère. Ah. Reka ngende. Ndumva Turavugana. kubara amafaranga. Nyine iki byatari, uriya mupeti nyine ashaka kugura moto, kandi urumva bamuguje miliyoni 5, hari ayo agura moto, hari sinzi n'utundi tuntu agiye gukora, kandi ngiye umuntu umufasha. Nta Chéri. rindi muherekeza. Reka ngende, ariko ikintu ugomba kwibuka cyo icyo ngicyo nawe. Biriya byo ngomba kubikora nitonze, nta kinyirukansa. Nyashi na nyashi. Ah, genda genda shimba. Rega ni wowe mugore. Ah, genda. Nguheke se? Genda, oya, wiveka. Okay, sawa, Ntabwo wimerekeze. uherekeza. Sawa sawa. Sawa. Kuko singishobora kwihangana. Urebye ukuntu twaserereye mu gitondo. Mana. Ngaho reka tugende. Ariko baragwira we, ye nari umuntu ukinishaga RIB. Ndamutsindiye ewana akagore nigashake gapfe shana naheza heza. Undi uriya mugabo buriya amafaranga afite nzayabona, ariko sha abana nta n'iripfumuye bazabona. Sikigari bandorera habe n'igikoroto, nta na kimwe bazabona sha. Abana ngo umugore yarambyariye kwamumagaye cyo mwitabe. Allo, oui. Ngeze mu rugo nta kibazo, kuko nsanze banki yuzuye kabisa. Yego. Banki amafaranga no hejuru kabisa, ubwo n'umwana afite gahunda. Ubwo ayo mafaranga ntiwayatsindira, ahubwo ayo mafaranga yatsindire wakintu. Mbese gute kandi hategetswe yagiye kwitegura? Wagiye umbabarira ugafunguka mu bwonko. Kandi inoti zo nizo ntabwo. Ibyo kwikenura n'ibiki ntabwo bikureba wowe. Mu cyimbo cyo kwica umugore wawe, reka ahubwo twice petit frère wawe. Amani, ntabwo ndimo kwisiga amaraso y'umuvandimwe koko. Ko wari ugiye kwisigayo umugore wawe mwabyaranye. Kose wamugana. Wowe teke nawe, ibaza wari ugiye kwica umugore wawe mwabyaranye, abana ujye kubasiga ari imfubyi, ariko niwica petit frère wawe n'ubundi ni umusore, ni abana asize, nta ngaruka ndende zizakuzaho. Amani, Imana yazamana kabisa. None se nabigenza gute? Mbere wasinye. Sari aho ngaho iwanyu, ngewe reka nze. Anywa iki kwanza? Anywa fanta yanywaga nakuze. Ha. Uwo nguwo unywa fanta nta nubwo agoye. Ngewe reka nze, uri kumva, tumuvangire uburozi. Ugiye kwinjiza wowe? Ego, wowe mbwira, uri kumva, ubundi mu cyimbo cyo kwica umugore wawe ari we twica, yego. Iyo ni ukwizirika igisasu ukaba mbaya n'uburenga kwikuraho umugore, abana banjye bakaba baragwira, nta kibazo wakuntu usimbuka ubikore. Sawa, reka nze mbikore. Ubwo turete tugenda, durava aho tujyanye. Nta kibazo, n'ubundi Imana ejo wayipanze n'iki byabarenze Imana. Urumva se Imana itatumeneyemo agafu? Sawa. Sawa. Rega imvura izagwira ababi n'abeza. Ha, aya mpaka njye kwitegura aya tuyarye. Niko, petit frère. Yego. Ariko muri iyi minsi uhugiye mu biki? Ibintu byihorere, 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 kuko ngewe nyumva ko 5 miliyoni nazibonye, urumva, mpita numva natuje. Kuko urabizi nawe grand frère, kuva nkivuka nyine ibintu nakubwiraga nshaka kuzagurura biza, noneho amafaranga 5 miliyoni kuri banki ngize abana barayampa, nshaka kwigurira moto. Ahubwo ngira inama nk'umuntu mukuru, niyo mpamvu naguhamagaye ngo uzingire umushinga, nshaka kwigurira moto. Ja, petit frère, nkubwire buriya sibyo, amafaranga iyo wayabonye ibibazo biba bikemutse. Ikintu ugiye gukora ni kimwe. Nyuma y'icyo kumva ko moto igiye kuboneka. Ye, none se ntufite amafaranga? Amafaranga yari mu hano rwose arimo. Ikintu ugiye gukora ni kimwe. Reka nkugire inama, kandi urabizi ko ntakugira inama mbi nka mukuru wawe. Mbwira. Sibyo, nkugira inama yaguteza imbere, ejo hazaza hakaba heza, sibyo? Dore ikintu ugiye gukora. Mbabarira ko Si 5 miliyoni? moto. Ah, kanumve, fata miliyoni nibura 2, gura moto. Moto? Moto, uranyumva neza? Moto. Ayasigaye uyagura akabanza. Noneho ako kabanza, uko uzajya ugenda ubona umukiriya akakagura, kazajya kakungura. Ejo hazaza hazagenda uretse neza. gato, uretse gato. Kandi iyo ni inama nyayo. Uretse gato. Aha. None se grand frère, wowe utambeshye, muri 5 miliyoni ko numvaga nshaka kwiguramo moto, nkaguramo moto ebyiri, iyo nzajya nkoresha, kuko zifite permis nziza, nyine nkakoreshamo imwe, indi nkayikodesha bakajya bambereza. Nyine petit frère, ngo nkubwire igihari ni iki, urumva? We byihorere. Nakubwiye ngo gura moto imwe kuko ikibanza kirunguka, sibyo? Rwose ntibikugore, inama nguhaye niyo nka mukuru wawe, kandi ndabizi ko Gure ejo moto. ejo hazaza, yego. Gure moto. Yego. Banza umbwire y'ubuhe bwoko. Bo, gura 150 kuko iri itwara imizigo, itwara abantu, ni moto Saa mbega iba senkani. ifite icyerekezo. Sasa mwana, ibyo birabaye. Moto miliyoni nibura 2, izindi nkaziguramo ikibanza. Yes, celeste. Nibyo ubundi. 3 millions. Nibyo nkwemerera, ubundi nka grand frère. Oya, humura, nanjye ntabwo nakugira inama mbi. Ahubwo se, petit frère? Yego. Harya uracyanywa kumva ko nakakubwira? Mva grand frère, kandi ariko nawe usigaye ugira ubwenge ubishatse. Ndakubwira ko ngiye kujya mu muhanda, mfite moto, ukambwira ngo njye polisi. Ntabwo uzi ko tubuje kunywa ibiyobyabwenge koko? Ntabwo uragira Aho moto. Nigira, oya. Ntabwo uragira moto, ugiye Amafaranga se ni iki? Ntabwo ari amafaranga. Urashaka? Wowe megera amazi, ngiye kwimenyereza kubaho nk'umumotari, yo kwigira amafaranga mu muhanda, uranzanaho ibyuma. Icyo nicyo. Megera amazi kwera. Ushaka amazi? Nshaka amazi kwera. Ese uru rugo rwanjye, mana yanjye, abana baha, nta mwana uri hano. Kandi ubona mutavamo mwarabyaye. Ubuse ko nyina yagiye? Ariko toilette zibahe? Dore ko ataha hano inyuma gutyo, wugeremo inyuma urahita Uretse uyibona. gato, icyo kintu n'abakimanyije ntacyo, nzana ayo mazi, ndaje. Ariko nta kibazo, petit frère, ntugire ikibazo kabisa. Wanzaniye amazi, toilette ngo ziri? Dore ko ataha ngaha rwose. Okay. Umva, fayite bukariko. None se ari hehe? Mva ngo rero. Fara hari ukuntu uri bubikoreshe. Dore urafata, reba, ari kugenda kukwereka, urashyiramo kabiri. Ndashyiramo kangahe? Urashyiramo Gutya kabiri? Kabiri, rimwe, kabiri. Ku buryo bihita bikunda se? Yego, birahita bikunda, kabiri, nurenza Mpereza. kabiri. Mpereza, agiye kuri toilette. Irukanka, nubisoza ngenda yitanze. Uba uri hano hafi. Ndabamara. Umbabarire, ntuntengure. Irukanka, ubundi ndabamara, ariko irukanka, wabona utabikoze neza, irukanka. Wemfasha apfe, apfe vuba, apfe, apfe sha, apfe. Miliyoni 5, yego, amabadi, yego. Ariko rero natwe tuzi ubuzanye ni agahegozo. Mwana wa mama, uba ufite bya morale byinshi byinshi cyane, amafaranga kabisa. Bayita senkani. Eh? Kuri miliyoni 5. Yego. Ariko ni byiza pe, ugize igitekerezo cyiza cyane. Muvoma kidimba? Oya, za Nyamurundi. Aya mazi ko ari meza, wamuhaye utundi tuzi dukeya. So, ubwo gusa aranahari. Ahubwo reka ndebe niba hari andi ahari. Amazi araryoshye pe. Reka ndebe niba hari andi ahari kabisa. Zana andi. Ahubwo ndabizi. Kandi uzana andi. Ndayazana. Nibura nk'akajyaga. Aha si ukazi se? Ni inzara nyanyweye nihuta, bigenze bute? Petit frère. Grand frère. Petit frère. Petit frère. Yapfuye, tugende, tugende, ariko ubu tugende, warasaze, tugende, warasaze. Ako si ubundi uri mu mujyi waje cyane, tugende. Ndageze, nta myenda nyagi. Mu myenda si amafaranga, ntabwo tuza cyane, tugende vuba cyane, warabindagiye, tugende nawe. Umugore wanjye, mana yanjye, n'abana n'ubu ndabasize ko Kubera umujinya, umugore ndagusize njye, aya na umva, tugende. Iby'abagore nanjye njye ntabwo ndi umugore. Waretse nkegeka gusa. Uregekaho ibiki? Waje tukajya undi mugabo ni gato. Ntacyo tugenda. Ngo muri iyi minsi sawa. Umugabo mubi arukwa n'akaradiyo. Genda uyazane, genda ukazane ikigumbi nigendere. Reka nkurebe, wasanga yajyanye. Genda uzane k'amafaranga nigendere, eh. Wasanga yakintu zakabwera. Umugabo ziwe. mubi Reka ndebe. ngarutwa n'akaradiyo gameze. Y'urugo rwigwa nihite. Gareba ariko, gareba aho kuri. Yampaye nka we zose nabivuze ubundi wanyu undi munsi yose irangaye. Ayo ni Rero ibyo muri ndabona kuzana kuragira ngo unyimage 1000 cyanjye. Nabivuze ariko ngira ngo nta muntu uhari, ndabona harangaye, reka ngeramo ndebe. Ukizana nigendere. Ariko mba ndaje nzajya mpingira gano amafaranga, kandi erega buriya nawe uri kuja urandutiraga umugore gwanje. Jire we, ji Imana, uzi ko uru rugo nta muntu ururimo? Yego mana, njyewe narumiwe ariko Jire we. Ibi ni ibiki ndi kubona? Ayiwe, nabivuze ko atari amahoro. Yewe we, uyu ninda mu rugo rwanjye, mana yanjye we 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 we, oh, oh, we, ni nk'umuntu w'umugabo wanjye we, mana yanjye we, ni Mucyo we, Mucyo, Mucyo.